Niki utekereza ku bahungu b'iminsi? Ahubwo b'iminsi. Ikintu mbatekerezaho. Bahungu b'iminsi. Ndumva iyi minsi rero technology igenda ikura ndagenda nyine isi igenda advancing uko ibintu bigenda bigenda ariko I think hari abantu changing hari n'abantu badachanging plus buri era haba harimo abantu bose ababi n'abeza so I think it's okay they are okay nothing big nothing much harimo ababi harimo n'abeza and that's normal ni uko byahoze I think that's it. Alright guys, let me know down there in the comment section.